Tubaye ikaze mu kiganiro Imboni musesenguzi turibaza ngo kubera iki abayobozi mu turere barimo begura umusubizo mu minsi ishize mwumvise iyo bise turu di Rwanda igihe abayobozi cyane cyane mu mirenge bagendaga bava mu myanya yabo kugeza no mu tugari ubu rero byageze mu turere tugiye kubaza ngo ni ukubera iki turebe impamvu tubicukumbure mu buryo bwimbitse ntimucikwe n'ikiganiro Imboni musesenguzi giye nitwa Jean-Pierre Kagabo Nta munsi ubusa washira mutumvise ko hari umuyobozi mu karere runaka weguye ndetse bisa naho bitakiri inkuru cyane kubandika amakuru yaba ashyushye ni ibintu bisa n'ibigenda bimenyerwa cyane tugiye kureba rero inzego zibanze cyane cyane turebe uturere uruhare dufite mu buzima bw'igihugu mibereho y'abaturage ese bifite uruhe ruhare mu buzima bw'abaturage none tunarebe uko kwegura kuraterwa n'iki ese ku kuzana izemyinduka ese hari ingaruka bizana mu iterambere ry'abaturage ese kubera iki benshi barimo begura muri iki gihe mu gihe twavuga ko manda igeze hagati turaza kubireba ndi kumwe n'umuhire Valentin urumunyamakuru ukora ubucukumbuzi ku nzego zitandukanye ibiganiro bitandukanye Valentin tushimiye kuba turi kumwe nawe urakoze cyane kunumira kwegura kw'abameya n'abayobozi mu turere ni inkuru eh ni inkuru buriya kuko umuyobozi ni umuyobozi yeguye yaratowe n'abaturage baramugiriye icyizere mu gihe cy'imyaka runaka ukamva ngo yeguye noneho akanagenda atanavuze n'impamvu itumye yegura njye mbibona n'inkuru urakoze cyane turi kumwe n'umunyapolitiki madamu Kabunani Christine uyobora ishyaka PS imbera kuri umaze iminsi wumva ko abayobozi mu turere bagira gutya ngo bavuyeho bamwe ngo begujwe abandi ngo beguye muri rusange ibi bintu bifata ute wowe murakoze njye numva ari ikibazo ni kibazo ndetse gikomeye kubona mu ntara zose uragenda uwumva harakarere runaka abayobozi kwanza ni komite nyobozi yose yeguye yegujwe ntitonabizi niba yeguye koko cyangwa yegujwe aho naho nuko basobanukirwa bakadusobanurira se babeguye babegujwe ntabwo tubizi ariko ni ikibazo cyo nuko baba batakiri ku buyobozi niba ari ku buyobozi ariko ni gikwiye gusobanuka n'ukumenya nibo bumvise badashoboye cyangwa se nababa kuriye babakuyeho cyangwa se n'abaturage babakuyeho icyizere kari bo babatoye ni ikibazo rero abantu bose bari madamu Mukabunani Christine umuyobozi w'ishyaka pesi mbera kuri ni ishyaka rifite umurongo w'ibitekerezo wenda tutagaruka aho ngaha ariko araza kugerageza kudusobanurira uko abona iki kintu turimwe kandi na Oscar de Mutuyezu Oscar kimuraho neza imbirizi urahora komeye urakoze cyane urakoze cyane twishimiye kuba turi kumwe nawe iyo wumvise ngo umuyobozi w'akarere runaka umwungirije yeguye cyangwa se yavuyeho ubihubuhe buremere wumva bivuze iki mu buzima bw'abo baturage ayobora mu ijambo ritoya bica bigabanya agaciro ku murimo w'ubumeya aho naho urushijeho kunshyira mu kindi kibazo gute urashaka ubumeya ntibuvuyeho havuyeho umuntu umuntu avuyeho siwe wa mbere si uwa kabiri n'abamukurikiye bazaza bikandagira umwuga w'ubumeya si umwuga na umurimo ni umwanya w'ubumeya uracika amazi cya kinyarwanda cy'ubu ngubu ku buryo Jean Pierre Kagabo nshuti yanjye dusangira ninumva watorewe kuba meya wahananza kubwira ni pole kandi ubundi nagombye kukubwira ngo komerezaho ariko nibyo nshaka kubaza Christine Mugabona nihaye nk'umunyapolitike ntubona ko tumaze kugira demokarasi ishinze imizi aho wa muntu noneho cya kintu cyo kubaza abantu ibyo bakora igihe utujuje ibyo ukora bakavuga ati bisa va mu nzira wabyikorera wabikorerwa n'abandi ntubona ko demokarasi imaze gushinga imizi oya nawo nta demokarasi irimo nta nubwo araho wayisobanurira kubera ko abaturage koko niba aribo baba batoye umuntu hanyuma bakajya kumva ngo yeguye cyangwa se yegujwe nta ubizi aho ngaho ahubwo amugari niho hagaragara ko nta demokarasi ihari kuko abaturage niba baraguhisemo bakumva wagiye ntibasobanuriwe batise yajyanywe n'iki yakoze iki nta demokarasi ariko sinzi niba ujya ukurikira uko aba bantu bavaho ntabwo agenda gutyo gusa njyanama igomba kubisuzuma ari abavuze bati ni ku mpamvu zacu bwite nabo njyanama ivuze iti wowe ntugishoboye ibyo bikorwa na njyanama kandi njyanama ihagarariye abaturage kuki uvuga ko atari demokarasi ntabwo ari demokarasi kubera ko abaturage ntabwo babigeze babigiramo uruhare nta nubwo ari njyanama ibanza ngo ivuge iti wowe turareba kuko nyine ihagarariye abaturage turabona ibyo utari gukoze ushyira abantu bose mu gatebo kamwe hari aho bikorwa wenda waduhingeraho bitagenze gutyo ahenshi turimo kumva ku buryo abantu benshi rwose
turi mu kintu tutazi cyari cyo ntituzi ikibazo gihari mu karere kamwe habaye ikibazo mu kandi habaye ikibazo mu kandi habaye ikibazo ntabwo bisobanutse ntabwo abaturage Valentin ko hari abantu bavuga bati hariya mu turere niho mu byukuri hari ubuzima bw'umuturage cyane cyane wowe uhabona ute ubona koko icyo kintu wenda yavugaga avuga ati genda bona bidasobanutse wowe urabibona ute ya akarere ubuzima bw'umuturage kubera ko inzego zegereye abaturage decentralization inzego ziri decentralized nokuvuga ngo ubushobozi bwose bw'umuturage bubarirwa hari ahantu ku karere niho rero umuntu agomba no gushyira ingufu kuko usade yaravuze ngo ngumeya cyangwa se ngumurimo w'umeya ngo ucika amazi aho banje muri udacika amazi ahubwo bigaragara ko bikomeye bishobora kuba abantu bajyamo bazi ko ari ugukina cyangwa se bazi ko ari ukumva ngo umuntu yagutoye gusa ariko akirengagiza ko agomba kuba accountable akirengagiza ko hari ibintu agomba kubazwa rero ni ngombwa ko kwegura kwabo ejo bundi byarashimishije Jinipa kubera ko haraho numvise bavuze ngo twabeguje twabavanyeho aho ni he mbese barantu muri gicumbi ya nakurikiye interview ya president wanjye anama gicumbi kuri Radio Rwanda yabaza ati twabeguje yes akana at least nibura we akagirageza no kuvuga ati bakoze amakosa naya bagize gutya bacunze neza mu kabona niko yavuga ngo ntabwo ariko bigende uretse uretse gicumbi harano ni ho biheraye ihanira hoze ngubwira ngo ni inkuru kuko iyo umuntu avuze ngo negwe ku giti cyane ariko niba hari ikintu nanone abantu bakwikumenya umuturage ni iki umuturage ni umuntu ufite ubwenge ni umuntu ufite ubushobozi bwo gusesengura iyo ufashe umuntu akavuga ngo ngende imenya negwe ku giti cyane visi imenya negwe ku giti cyane batatu bakagenda icyarimwe kandi baratowe isi ngubwo icyo abagutoye bo ubashyize ahubwo nibo baciye amazi abantu baragutema kugira ikizere babatumire batatu mwese ngo twegure icyarimwe narangiza mukavuga muti ndabona umutaramu hano imbirize hano twumvikana afite ikintu ashaka kubivugaho kandi muri sanga arasenya igitekerezo cyangwa se ingingo natanze yuko ibi bigabanya agaciro kuriya mwanya ariko Valentin nta masezerano mufitanye yo kumva ibintu kimwe nta kibazo reka nisobanure yewe kuva 2008 2009 iyi nkundura yo kwegura kw'abameya yaratangiye twatuzi tuti ikibazo gituma beguye gutyo umusubizo abarangije manda babarirwa ku ntoki kizakosoka aba basimbuye bo bikundi nabo biranga aba ngaba batowe ejo bundi nta myaka ibiri irashira niba nibeshe kwibeshe batuye mu kwa 2016 gutyo ni ibintu bizwi ubwo hashize imyaka ibiri n'amezi nabo manda ibacikiyemo hagati ubwo ni ukuvuga ngo ikibazo sibo ikibazo kiri aho bari kiri mu nzira bajyaho kiri mu nzira bakora muri environment mu buzima babamo bwa buri munsi buryo bakoramo nuko rero ngo niyo nge oswa kimu naratangiye guhabuka ko hagize abashuti banjye bambwira ngo wakwiyamamarije kuba meya nababwira ni muranyanga so nkuvuga ngo ariko kubanza umunyabwoba wa stoki kuko abantu ubanza umunyabwoba byo ndabizi kandi ntacyo birwaye urumva ntabwo ushobora kuvuga urugero rwa gicumbi tuba turugero Nyangezi yavuga atarangije manda Nyangezi nyine hajyaho uriya nuza ariko akarere karakomeza vuye kure ava atarangije manda hagiyeho uyu mudaheranwa ava atarangije manda uwa kane azagenda yiviriye muri banki arajeje mu karere akazi yari ifitiye keza ibyubahiro yahabwaga ubu biragiye urumva uwa kane azaza avuga ko ari igice cyakora uzabibasha Valentin uwazaba asubije agaciro abantu bagomba kumva ko ubuyobozi si ubukonde yes sibyo umuyobozi w'ubukonde ni ukuvuga ngo no mu buzima busanzwe n'akazi ukakunda niba arakwirukana sibyo rero kuvuga ko umuntu yagiyeho ahubwo wenda icyo ngiye natekereza ahubwo abantu bajyaho babashoboye ndakwamamaza njye kuyobora gicumbi wese niwe utanga ubuyobozi abayobozi bamutore kuvuga njye kwibaza ese abantu bajyaho bafite kompetensi zo kuyobora kuko wigeze kuvuga ngo akarere n'ubuzima bw'umuturage akarere ni umwanya wa politiki ariko ku rundi ruhande usanga ari umwanya ahubwo usaba umuntu ufite ubushobozi ureba kure ushishoza mureba ingengo y'imari y'akarere Valentin bari abantu ntabwo baba bararambagijwe kuko hari amabaza abantu benshi abantu kuko benshi urebye za diplome zabo ukareba ibigwi byabo aho bagiye bakora sinzi icyo wita ubushobozi
ubushobozi bugaragarira mu none se washize muri kamonyi yavuye washize abamaze kingana kingana iki abanga bagiye hose none se umuntu iyo wa mugade wa usakimba avuga ati bamuciye amazi bakwirukanye kuriya bakakwirukana ukagenda uberera bakakora umuyobozi ariko Valentine ndagira ko utubwire iyo kintu kitwa vetting ndazi ko ibyo aribyo byose twese tuzi ukuntu ibintu bigenda nubwo we waba ushaka kwiyamamaza hari inzego zigomba kuvuga ziti uyu muntu byibura afite ibyibanze byatuma hagarara imbere y'abantu akemerwa no kwiyamamaza iki kintu cyo kurambagiza abantu bashobora kuvama abameye cyo ukibonuta ya vetting ndayemera kuko kabone niyo twakora twaba dufite competence cyangwa dufite ubushobozi bumwe ariko burya abantu bose ntabwo batekemo nshobora kuba narize amashuri yangana n'akagabo nshobora kuba ndi inyoza mu kuvuga nshobora kuba nzi gukora ibintu byinshi ariko mfite imyitwarire itabereye umwanya wikondera mbese kumara umwanya mu ntuzamo ibyo byose ni ibintu abantu barebe vetting ikibereho ntabwo ari kugira ngo barebe Christine abariwe baho umwanya kubera ko nyine ndavuga ngo yakabaye nyine idufasha gushaka kuko abantu bazashobora cyane none urabibona ute bagombye kuba bashaka umuntu ushoboye kandi akarere tujya turatandukanye kuyobora gicumbi ntabwo ari kimwe no kuyobora Kicukiro si kimwe no kuyobora Nyamasheke cyangwa kuyobora Burera buri karere kagiye gafite amateka yako n'uburyo umuntu yagombye kuba akazi ntirumva ko bigaterwa n'iki kuvuga ko uturere turatandukanye ariko se kuki duhurira ku kibazo cy'uko abaye tuyobora abatsindwa bose bagatsindwa manda itarangiye buriya aho ngaho umuntu yavuga ko biterwa hari n'ababashyiraho uburyo bwo kujyaho uburyo bwo kurambagiza nk'uko mwavugaga bwo kurambagiza abayobozi ntabwo ari bwo ariko se Christine kuvuga yuko wenda umuyobozi wenda runaka yavuye mu mwanya we yeguye wowe ubona yuko bivuga yuko nta cyakozwe nta n'iki cyangwa bikwereka yuko umuyobozi runaka nta kibazo ahubwo kubona mu turere ibyo bintu bisa ibibazo bisa bikazira rimwe niba wa mugani igicumbi itandukanye na Kicukiro itandukanye na Bugesera itandukanye na Rusizi ariko ikibazo bakagihurizaho bose ugasanga bose bananiwe kuyobora none wowe muri rusange wowe ubona bipfira hehe iyo birebye bipfira mu buryo bwo gushaka abakandida bagomba kuyobora none ugute bishaka gute kuko kandidati uko zitangwa baratangaza inzego zibishinzwe abantu bagatanga ibyangombwa bakiyamamaza hari uko bise byagenda ariko bigenda nabi wumva byagenda gute kubera ko ntago abaturage bagira uruhare kuko abaturage babaza abantu twebwe tubana n'abantu bose abantu tubana baranzi nawe umubona barakuzi ku buryo bamuhaye uburenganzira bati nimutore batora kandi bagahitamo neza igibazo rero ntabwo bahita none ntabwo aribo babatora ntabwo aribo batorwa nande ntawe uzi uko bajyaho n'abaturage nabo babona umuntu aje uburyo bajyaho burazwi ariko bameye baratorwa nubwo buriya ntabwo kure gutorwa ariko tuvugisha ukuri ntabwo ariko mukabona we wambwira ngo abantu bazasobanura we mubaza ahubwo buretse mbisobanure wambwira ngo umuntu uyu munsi arimo arategura disikuri yo kuzasoma yabaye meya waduha urugero na rumwe se rw'ahantu byabaye ngo urugero duha urugero ndayisaba yaje kuyobora umujyi wa Kigali hatamaze amezi angahe tubizi mwari mwagiwe n'iki ariko kandi si impamya ko ari njye njyenyine wari ubizi reka twumve oswa kimusizi ikintu wari ugiye kuvuga yavugaga ko uburyo bajyaho butazwi buragaragara buri wese arabubona umuntu ushaka kuba meya aca ahubwo kuri aca muri njyanama y'umurenge ugasanga akarere gafite imirenge abanza ari umujyanama rusange w'umurenge runaka akagera muri njyanama naho ageramo yabanje kwiyamamaza ariko ubyibuke dufata urugero atanze rwa meya Ndayisaba ubu ni umunyamabanga nshingwabikorwa wa komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge yari guverineri w'intara y'amajyepfo kugira ngo aze agere hariya kuri plateau hariya byamusabye kwicisha bugufi cyane ava ku gavana ajya hasi ku mudugudu arazamuka ajya muri njyanama ya Remera njyanama ya Remera umujyanama wayo arakomeza azamuka ajya mu karere ka Gasabo arakomeza agera mu y'umujyi iraterana ifatanije n'izo uturere kwa kundi babigenza baramutora mugira meya yari abizi ijana ku ijana ko azaba meya kuko atabizi ntabwo yava ku bugavana ngo ajye gutangirira ku mudugudu ariko none varante icyo ushaka kubaza wenda ndakugaruka kuba umuntu twamenya ngo runaka afite amahirwe yo gutsinda amatora ni ikibazo ahantu hose ntibavuga ngo umukandida uhabwa amahirwe ntibibaho oya kumenya kugira amahirwe yo gutsinda amatora no gutsinda amatora ataraba ni ibintu bibiri bitandukanye yawe nabyo kwitsinda amatora mwese ninde watsinda amatora ataraba ariko wenda niko abantu babica kure ariko henshi amatora yo mu turere
ajya kurangira kuba abantu bavuga ati runaka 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 sinzo bituruka ariko amakuru abagenda acicika runaka zayobora none se reka tuve ku muturere mu bihugu tuzi wenda byaba ari amerikana nibindi nta hantu ramwe president aratorwa bavuga bati turabizi kuri yashobora kuzatsinda amatora uretse nda nka Trump uherutse gutora harugwamahirwe nyine nibyo nkubwira harugwamahirwe tuzaba kuba twiyamamazanye na usa kimwe tugiye kuyobora karere ka Gicumbi n'urugero abantu baravuga bati kamemo byanga bikunda amahirwe turaharunaka turaharunaka bitewe n'ubushobozi bakubonamo ariko bitandukanye n'ibikorwa nibyo kisina bikorwa hari ikintu twavuze ariko atari cyo kingenzi cyane kuvuga ngo uburyo barambagizwa imiterere ya karere duva turugera karere ka Gicumbi na karere karekare cyane ni kanyamuremure kava hano kunuzo cyamutara kuri wa muhanduka tujya kuri petit seminaire ku Rwesero kakazamuka kakagera gatuna ku mupaka w'u Rwanda na Uganda umuturage uhariye gatuna nuwa gaseke hano nabwo bafite umuntu wa karere ka Gicumbi bose bazi ntibazi babiri ntibazi batatu nibura ngo kuri aba batatu bashyire ku munzane batoranye mu umwe urumva so hari izindi nzego zitagaragara zikorera inyuma y'amarido zibabarebera urumva kuko nta bundi buryo bwakoreshwa izo nzego ngende nazishima zikwiye gukomeza ariko zikanashishoza kurushaho kuko nta buryo buhari nta bikorwa bihari nta radio kereka bose bagiye bahurira kuri radio ishingiro yahariya bakavuga imigabo n'imigambi kirekire abantu bariyamamaza bahabwa umwanya wo kwiyamamaza bariyamamaza ariko ntabwo biyamamariza kuri platforms ku mbuga ku buryo bushobora gutuma abaturage bose babamenyera icyarimwe bakabapimira icyarimwe nabwo perezida wa Repubulika niwe utorwa twamaze kubibona kubera ko itangazamakuru rikurikira urugendo rwe imigabo n'imigambi ye igihugu cyose kikabimenya nta buryo buhari bushobora gutuma abajyanama bose bagize akarere kuva ku umurenge kugera ku w'akarere bamenya ngo abakandida dufite ni batatu uwagiye avuga neza uwafite ibigwi yagaragaje kurushundi n'uyu buriya kuba meya w'akarere ni tombora ugize imana araguhira ibyize umwako ababera babi nta buryo buhari bwo kubarambagiza mwabamenyeye icyarimwe nabwo icyo mukemere cyangwa mu gihe kane birabareba Christine ni ikihe kindi ubona gishobora kuba gituma koko nk'uko twabivuze ariko tunavuga ko atari abameya bose kugeza ubu ngubu imibare tumaze kubona ni muturere umunani abameya umunani ni bamaze kugenda ngira n'aba vice meya umunani n'umuyobozi w'umujyi wa Kigali nibo bagiye uturere ni 30 kugeza uyu munsi ntabwo twavuga ngo ni hose kugeza uwenda ntabwo tuzobiragira kuvuga ko ari hose ni iyi Jean Pierre Kagabo niba bitaraba muri iyi manda byabaye mu iherutse niba bitarabaye mu iherutse byabaye mu yayibanjirije kugeza mu gitondo nandi kuri radio mvuga mu kiganiro umunsi ukeye mvuga nti hari abagabo bane bakwiye kwigurira byeri uwo ni bose ni bamwe Aime wayoboraga Burera akabagirwa gavana uwo ni Munyantwari Alphonse gavana w'Uburengerazuba wabanje kuba gavana w'Amajyepfo ariko yarabanje kuba Abanyamagabe undi ni Karekezi Leandre wa Gisagara undi ni Kangwage Justice wayoboraga Rulindo abo nibo twavuga barokotse abandi byagiye bipfira mu nzira na Jire Ndamage namuvuzemo kuko mandaze uko ari ebyiri yazikoze bikwiye none Christina ikindi kintu ubona gishobora kuba gituma aba bameya barimo bagenda umusubizo ni iki njyewe ndabonaga ubwo buryo bwo kubashyiraho bwo kurambagiza kureba umuntu ukwiye hamwe nyuma n'ibyo nanjye ndabishyigikiye yaravuze uburyo bwo kwiyamamaza ukajya mu baturage bakabareba bagahitamo bakamenya guhitamo umuntu biyamamaje bafashe umwanya wabo ariko hagataho turebe n'uburyo bameye abatorwa sibyo Ni amatora ataziguye nta baturage bose rero batora bameye niko ariko niko itegeko rimeze nta kibazo cy'itegeko kirimo aho ngaho nuko abajyanama nibo batora kandi abajyanama bahagarariye abaturage ahubwo ikibazo ngibona bariya abajyanama bajya gutora bagombye ni nabyo Kristina ashatse kuvuga buriya nubwo bose ari amatora ataziguye ariko umujyanama waturutse mu murenge runaka ujya gutora atora mu izina by'abaturage mu bitekerezo by'abaturage ahagarariye cyangwa atora mu izina rye atora suwazi yamujyana uko amaze kugera kuri njye cyangwa ugereka tukivuga ikindi mutekereza ko gishobora kuba gituma wenda ziranzego zibanze habaho kwegura kwa hato na hato nukuwe ese ni uburemere bw'akazi bafite hari igitutu cy'akazi bafite murabibona mute icyo uvuze cy'uburemere bw'akazi nacyo kirimo
kuko zino ni inzego nshyashya ntabwo ari nshyashya cyane kuko iyi politiki yo kwegereza abaturage ubuyobozi yatangiye muri za 2022 gutyo igihe komine zagabanywaga zari komine mbere ya byose bazituturere ariko zikiri nyinshi zirenga ijana baragabanya za 30 kuva byaba 30 ubakarere 2026 ubakarere ni urwego ruremereye udashobora kuyoboresha umuntu w'amaranga mutima udashobora kuyoboresha umuntu utabivunikiye utagize muri we urwo rukundo ni icyo bita passion mu cyongereza atifitemo iyo vocation mu kinyarwanda babyita umuhamagaro ngo ari ubyishakamo atari kujya kwigisha akagamo ngo tukubona kuri televiziyo uyobora neza ikiganiro uvuga makuru neza ujyana na president mu muhango ugatanga reportage nziza ngo bakugire meya oya ahubwo ugawe ukabyiyumvamo ukabigaragaza numva ushaka kumbuza amahirwe yanjye ukabitubwira Jean Pierre Kagabo tukagukorera lobbying hose abaturage abo bageze ukabibabwira naho ubunde ubu hari inzego ziza zikakwigisha zikakwereka ko ari wowe ubikwiriye kandi bitarigeze bikubamo ntabwo rero karere dufite muri iyi minsi n'ingengo y'imari gacunga n'abaturage kagomba kuvana mu bukene kagomba kurwanya amavunja kagomba kurwanya inzara kagomba gushyira abana bose mu ishuri ntabwo arako kuyoboresha umuntu baje kubicengeza umuntu bibereye Valentin dufite iki tureba binajyana makuru manje kuvuga ku cyoso kimeravuze binajyana n'umuvuduko w'igihugu cy'u Rwanda inabyo u Rwanda ni igihugu kigenda kuri vision Sibyo ubu turi muri 2018 tufite vision 2020 na 2050 twamaze 2050 2020 turimo turekozaho imitwe y'intoki tujye kwirangiza sibyo uyu munsi twagiye muri EDPRS tugize muri NST1 National Strategy of Transformation ibintu byose ni impinduka nuko uvuga rero nibyo byose kimwe yavugaga niba ufasha umuntu kubera ko gusa mu nyungu za politiki uramutereye umujyanye kwiyamamaza ahanga aragiye ntazi NST wari cyaricyo ntazi EDPRS ntazi na fizika cyaricyo agiye kubyigira mu mwanya w'ubuyobozi ariko Valentin umwanya bafata wo gutegura aba bantu ubona babategura gute ntago babategura gute erega umuri deri wa nyawe abyo nka mu mashereka ya nyina ntabwo umuri deri abyigira mu ishuri yego ishuri riraza rigaracyaza ariko izabimbwa bayimenya ikibwegeye nibyo dushaka kubaza Valentin hari ibintu tubona haba ari mu madiskuru haba ari mu mpanuro z'abayobozi bitwereka yuko koko iyi manda kuko ndabyibuka dukora isesengura iyi manda igitangira twaravuga ngo ni manda itangiye mu bihe bikomeye hari ibintu tubona koko bitwereka ko iyi manda n'ubundi y'abayobozi b'inzego z'ibanze yagomba kugira umwihariko ugiranyije n'izindi zabanje wenda ya n'umwihariko kubera iki n'impamvu n'iyi manda ikomeye irakomeye cyane kubera iki irakomeye cyane kubera ko ibyo nakubwira turimo turegereza vision 2020 no kuvuga ngo haraho u Rwanda rwihaye intego rugomba kugera hari ababanje baragenda batera batera none turimo turarwana no kugira ngo tugereho tujye muri achievement no kuvuga ngo rero utitonze aho ngaho baragusereka ibyo rwose ni ibintu byoroshye cyane niyo mpamvu y'Imana ikomeye irakomeye kubera iki yatangira itangiranye n'imyaka 7 y'ibikorwa bya guverinoma yo guhindura ubuzima bw'abanyarwanda kandi ibikorwa bya guverinoma bishingiye kuki cyitwa transformation ijambo guhindura uhereye mu bizi ijambo umuyobozi utumva ikintu cyitwa transformation ibintu byose bikorwa mu nzego z'ubuyobozi mu nzego za leta bigomba kujyana n'impinduka icyo gihe rero niba udashobora kujyana n'umuvuduko byanga bikunda niyo mpamvu ubona yego twaje tubibona n'ubundi bagiye baza ariko bongera kera bagitangira umuntu yegwe kugiti cyo kumva nini nk'imbyino president wa Repubulika ageze aravuga ati ku bundi baba babeshyira iki ko tubeguza ko bari beguza aba babaye bavuga bakamubwira ukuri ariko kiriya kintu kirarababaje cyane nuko uvuga ngo rero Miss Cotton the president umuvugiye ko atabivuze ntabwo avuze ngo ko tubeguza kuko ntabwo biri mu nshingano ze ntabwo bego kuko yavuze yaravuze ko baba beguye cyangwa beguzwe kubera bananiwe ikuzuza inshingano zabo none Christine hari ikintu twabonye kuvana none iyi manda yatangira hanenzwe icyo kintu cyo kuvuga ngo abantu beguye ku mpamvu zabo bwite kandi hari ibyabananiye ni ubuguranyigo bwakozwe ariko andi kiri cyitwa gutekinika cyabaye uburyo imihigo isuzumwamo nabwo bwaje mizindi mpinduka hazaba amanota y'abaturage ngira ngo ni 10 uko abaturage babona imiyoborere hazamo no gufata ibipimo bifatika bizana impinduka mu buzima bw'abaturage iki kintu cy'imihigo kuba yarahinduye isura cyo urabona kizanye cye gitutu noneho mu buryo abayobozi inzego z'ibanze bagomba guhagarara wenda wanavuga uti wenda bibageraho n'izinga ruka bamwe bakaba bavaho abayobozi b'inzego z'ibanze ikintu kibananira no kwegera abaturage bakaganira
bakaganira bagahana ibitekerezo ku buryo bafatira imigo hamwe bo rero baricara hariya barebe batekerereza abaturage niko navuga bahite bashyiraho imihigo ya mihigo bazashiduke bananiwe kuyigeraho kubera yuko ntibigeze begera abaturage ngo babagishe inama kandi aribo banyiri ibikorwa aribo bareba ikibazo gihari ni ikihe tugize dutya twagera kuri ibi ikibazo rero gihari ntago abayobozi begera abaturage none ugasanga ya mihigo ari bose cyangwa se ni bamwe muri bo bamwe bamwe ntago bose twavanywe ni bose ariko abenshi kuko uvuze gutyo intera tubona tugenda tugeraho ibintu bihinduka mu gihugu ntago twa tubifite oya nibyo ntabwo ari bose ntabwo abantu bose babashyira mu gatebo kamwe ariko icyo kibazo kirahari ni nacyo gituma bagenda batsindwa koko kuko imihigo wihaye ibonye utayigezeho aho ngaho ni ikibazo cyo kimwe mu mwiherero w'abayobozi uheruka kubera igabiro ndetse wanakurikiye n'umwiherero w'abayobozi b'inzego zibanze hari ibintu byagarutsweho cyane iki kintu cyo kwegera abaturage ariko nicyo bise human security mbese gufata mbese gukemura bya ibibazo byugarije umuturage cyane yavugaga iby'isuku yavugaga iby'abantu barana n'amatungo yavugaga iby'abantu badafite aho baba ubona ibi bintu hari ukuntu byabashyizeho igitutu nabyo ibi bintu birimo kandi Christine buriya nuko hise ubivuga nange kumushimira cyane kutegera abaturage Jeanne d'Arc arya ni Jeanne d'Arc nyina habimana wiri uyobora kicukiro ubwe wabyibwiriye umukuru w'igihugu ko ngo bagiye kwisubiraho bagiye kwegera abaturage ntabwo mbigaruka ngo mbisobanure ariko icyo kintu kirimo cyo kuba bategera abaturage ariko nanone buriya meya ntabwo ari wagombye kwegera abaturage cyane abanyamabanga ashingwa bikorwa b'imirenge barahari barize hatoranyijwe rwose kuko uriya mwanya ntabwo ari uwiyamamarizwa abantu basobanutse hari nabo bajyanye ku makosi ndabyibuka za 2045 gutyo urumva so bari abantu dufite ikibazo cy'abakarushyisaba buriya bari abameya ni victims nge nawe ntera urwenya ko nshaka gushinga umuryango utari uwa leta ushinzwe kubarengera kurengera abandi kurengera abameya bafite ikibazo cy'abantu bayobora babagambanira technicians ntabwo twigeze tubavugaho u Rwanda rufite ikibazo cy'abaturage cy'abantu bitwa ko ari abakado cy'abantu bitwa ko bize ariko mu by'ukuri bagiye gushyusha intebe muhora mwumva umugitifu wakereje abantu bagiye gusezerana bagombaga gusezerana saa yine abagezeho nyuma ya saa sita ibyo bikwereka iki bikwereka ko no mu zindi gahunda zitagaragarira amaso hanze nazo zica icyo ni ikimenyetso simusiga bariya batekinisiye bo mu turere barahaze ntabwo bazi aho igihugu kigana ntibazi vision ntibazi iki ubishoboye yakoresha bari abantu rero baragambanira abameya icyo wakivuze cyo gikeneye nicyo nshaka kubaza nicyo nshaka kubaza iyo ufashe meya ukamuvanaho cyangwa ukavanaho n'abamwungirije buriya ubukemuye ikibazo ubugikemuye ariko ku ruhande rumwe kubera ko no kuvuga ngo barabagambanira Osokim nabo ubwabo ntibumvikana niba nigeze kukubwira ngo ubuyobozi ntabwo ari ubukonde niba uzi neza ko ugiye kuyobora akarere kandi ukaba uzi ko akarere kayoborwa n'abantu na team kayoborwa n'itsinda ry'abantu ni collegiality ariko babita gukorera hamwe yes ni ukuvuga ngo niba vice mayor atumvikana na mayor byanga bikunda no muri ya team y'akarere ba bakozi b'akarere hari abagenda kwa mayor hari abagenda kwa gitifu wa karere hari abagenda kwa vice mayor affaires social gutyo erega valante usanga umuntu noneho icyo gihe bigenze gutyo niko kwa kugambana wahoze uvuga iyo bigenze gutyo itsinda rimwe rigenda rikora rishaka kurwanya runaka kandi bakirengagiza ko ya mihigo bahize iyo baje kuyevariwe ntabwo bavuga ngo ariko buriya ngo ntibabikoze kubera ko kagabo ngo yananizaga runaka icyo kimba kakibagirwa niyo mpamvu igihe kiriya kintu kiriho cyo ku cyo kurufata umuntu niba ari meya akajyana n'abandi bose nge ndakemera kandi gishobora gufuga hari principe bitaga ngo lose lose imyeruka ku bwa ministre Protem Musoni uvuga ngo niba mwana niwe kumvikana ubwo mwese murajyana bahita lose lose mwe ariko nashaka kubaza Christine icyo kintu narimbaje cyo kuvuga ngo havuyeho meya cyangwa vice meya kuko hari uturere tuzi duhora tubamo kwegura uko byagenda kose nibavuga Rubavu uzaba ubizi neza ko nta muntu uzarangiza manda nibavuga Nyabihu ibyo byo uzahita ubimenya urumva hari uturere n'utwo kwa Gicumbi mwahoze muvuga kubera iki hari uturere runaka biba bizwi ko bigomba kugenda bityo Christine ibyo mwarimu uvuze nibyo hari uko kudashobora gukorera hamwe nkuko mwarimu uvuze ariko koko no kunanizwa nabo mukorana nkuko Solidaire yarabivuze nibyo
hari je abantu mukorana bakunaniza ariko kubera ko ari we mukuru nyina ari we muyobozi akaba ari wowe ubirenganira mu cyutabakuraho iyo bakunanije ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye yego oya urumva umumeya we ashyizeho imihigo ni nawe ujya kuyivuga ni nawe ujya kuyisinya byose ariko nabo bose barahiga kunze gusabo timu ye iramuca inyuma nkuko avuga wa mugani twabyita nko kumugambanira igende ntimufashe kwiyoboza karere wenyine kugira gutera ibintu bikomeye ariko mayor me ntafite inshingano zo gushyira ibintu ku murongo niba hari umutekinisi udakora neza niba hari udakora neza ko hari njyana ama n'inzego zifata ibyemezo kugira tamufatira ibyemezo iyo bakoreye hamwe babishobora ariko iyo badakoreye hamwe harimo ibyo bintu byo gushyamirana njyana ama ntikorana hamwe na nyobozi nyobozi ifite abantu aba executive ishyigikiye na njyana ama ifite aba executive ku ruhande usanga byivanga kwa kibi cyo narimbaje cyo kuvuga ngo hari uturere tuzwi wenda ereka mujye mu nibuka ko akarere ntabwo ari meya na vice meya gusa naba vice meya gusa akarere gafite umuyobozi w'ingabo gafite umuyobozi wa polisi gafite NSS gafite izindi nzego nazo ziba ziraho ngaho zijya nzego zose zirakorana mu gihe cyose abantu batarumva filozofi yo gukorera hamwe ukumva ko uri bunshi inyuma kandi dusaviga umuntu umwe byanga bikunda ntidushobora kugera ku gihe cy'umbwira kugiharutire tuzwiho ko byanze bikunze n'umuntu atangiye manda atazayisoze okay ariko asubundi ututazwi n'utuhe kugeza amagingo niyo tubitekereje nabwo ndabipima neza dusanga ari wararurindo kugeza amagingo ya ntabwo harabaho kwegura kwa meya urumva kicukira ariko jiro yasimbuye ntekereza ko yari yaregwe biragoye kubisesengura ariko hari utwo bikamije ariko hari utwo bizwi rwose hari utwo bizwi ntekereza ko ugabuze ngo ni wewe uri rusizi wapi rwose ntabwo abantu barabizi ntubona se nibihugu ntabwo bisa n'uturere nta dushobora kudasa kuko buri yari ibice ariko turere two ku mipaka reka tutuvugeho iyo uvuze Rubavu ukavuga Rusizi ukagaruka no hino za Nyabihu ibyo bibazo nibihe hari umuturage twabaze aratubwira ngo regango buriya we yashatse kubizana amakano kavuga ko kaza wo gushaka gukunda mbese indonge yako kanya niki nibyo nyine navugaga yuko abaturage ntabwo ari ubwoko ariko imyumvire iratandukanye umunyakigali uko atekereza ntabwo ari kimwe nuko umunyagicumbi hafi y'umupaka atekereza ntabwo ari kimwe nuko umunyanyabihu atekereza ntabwo ari kimwe nuko umuturage wegereye Burundi hariya Nyaruguru atekereza aba bayobozi bajya kuyobora bagombye no kumenya abaturage babo hari abaturage bakunda kugira resistance bakunda kudahita bumva ariko bikakubitira kuri cyakiri Christine yavuze byo kuba abayobozi bategera abaturage ugasanga babatuyeho imihigo buriya hari ikintu bita ownership kubigira ibyawo nibuzanye ibintu by'uturima tw'igikoni bikaturuka hejuru ntunabashushanye ngo ubereka ko ari wo byavuyemo ntabwo bizaramba so ubwo bisaba n'amayeri menshi bisaba na siyasa nyinshi basaba kimugeza kuvuga ati kuyobora ubivana mu mashereka hari simbizi hari ibyo uvuga kandi hari n'ibyo wiga ariko n'ikintu cyo gukora kuri pressure utarabivuga uzarebe iyo umukuru w'igihugu avuze ikintu agatanga rumarike kubungu ahantu hose nge nkunda gukora ibiganiro tujya dukora bihuza abaturage n'abayobozi b'ibaka communautaire ahantu tujya hose usanga kuba ahantu hose ujya mu mirenge ikintu cyitwa human security ikintu cyitwa human security nagiye muri heruka mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Rugarama hari ndimo ndaganira n'abadamu baho ubu bashyizeho umugano udasanzwe w'abadamu muri uwo mugano udasanzwe bakora iki bahandura amavunja y'abana bigisha abagore guteka bigira gute kubera iki ibyo bintu bitakozwe kare kuki ibyo bitatekereza none ugasanga umuntu abantu bagiye kujya kuri pressure y'ibyo umukuru w'igihugu yavuze bagombye kuba barakoze kare bakirengagiza ko bafite n'ibindi bahize ndagaruka kuri wazwa kimo Christine hari abantu bakunze kuvuga ngo inzego z'ibanze ngo ni militiprise kuvuga ngo abantu baba hano muri za ministeri zitandukanye buri wese abwira ndashaka iyi raporo nta utekereza iki ku buryo inzego z'ibanze local government ikorana na central government cyangwa izo za ministeri ni inzego zindi byo ubibona ute njyewe nari ntekereje nanjye kuri pressure gukorera kuri pressure ni ikintu gituma ariko pressure ni ngombwa kugira abantu batere imbere oya pressure si ngombwa ahubwo ikintu cyangombwa wowe ni ba responsabilize wowe urebe uplanifye ibintu byawe uvuge uti ngiye gukora ibi utirengagije priorite birumvikana
ariko bo urumva amugani harabari inyuma ho ngaho inyuma ya marido bamwe banagushyize he daire baje kukwigisha bati rwose turashaka kujya kuyobora hanaha turabone wabishobora abo rero ni nabo bagusukuma buri gihe cyose bakoreshaho telecommande bagwe mvukore bikore bikarangira ariko kugabona reka ho ngaho ibintu bisobanuke neza ni iki bagusaba gukora udakwiye kubukora mbwira wenda tuvuge ko hari umuntu wowe isuri inyuma ya ridoda ni iki agusaba gukora kinyuranye nibiri mu mihigo ibyo byose mihigo uko yanditse ni ibintu tubona ko bishoboka nabo babwira guhiga ibyo atashoboka icyo kintu bagusaba gukora nk'abo bantu bahoze uvuga ni bande bagusaba gukora ibitari mu bushobozi bwa uko na president aravuga ati na president aravuga ati simba saba gukora ibyo mudashoboye ibyo mbasaba gukora ni ibiri mu bushobozi bwanyu nubwo twabahaye icyo bamusaba gukora atashobora niki wowe rero ni bakureke wihe gahunda y'ikintu ugiye gupanga imirimo yawe ariko ngiye ninza ngasanga wateguye kujya kuri tele gukoresha ikiganiro gushaka amakuru nakubwira ati yava hariya kuri tele ngwi nubanze ukoresha ikiganiro ninjoro icyo gihe urumva wowe uko ari wapanze gahunda zawe ukurikije inyungu zaho uyobora birakuvangavanga bigatuma nta na kimwe ushobora kuko ugiye gutegura ikiganiro utabiteganyije bya bindi wari wateganyije ntubikoze ugasanga rero iki kintu cya ownership nanjye ndashaka kugishimangira gusa ariko ihangane gato ni byiza ko mufite ibitekerezo oswa kimuna nari nabaje ndavuga ibyo ndabyikunda cyane nari nabaje ndavuga nti ariko icyo kintu cya central government n'uko government inzego zibanze n'inzego navuga z'igihugu imikoranire yazo unabihuje nibyo bari bavuze byo urabibonote okay njewe uratuma mvuga ukuri kundimo ntekereza ko decentralization kwegereza abaturage ubuyobozi n'ubushobozi ntabwo biraba kandi sintekereza ko bizabavuba kandi si ukubera ko abashaka kubikora batabishaka kubikora ahubwo nuko bidakunda umuco wacu twebwe abanyarwanda uracyagoranye dufite rwose ingeso zitari nziza hari ugukora ku munota wa nyuma kwibuka rwose ko iki kintu gikenewe natwe abanyamakuru bitubaho ugasanga inkuru urayitanga ukerewe kandi wayitaye mu gitondo iriya ni virus mbi cyane iri muri DNA yacu hanyuma ikindi urabona ntabwo ziriya miliyari 15 iyo ni impuza ndengo guverinoma centrale za ministeri zakiye cyangwa iyo ministeri y'imari n'igenamigambi yohereje mu karere hariya izizera bariye abaturage bayobowe na meya ko bazazicunga neza izabahozaho ijisho kubera iki kuko ntibarakura ntibaragira maturity ntibaragira ya ownership ntibarumva ko akarere ari akabo bagomba kugateza imbere baracuranwa barasahuranwa buri wese arashaka gukira vuba vuba ibyo rero ubigeneramo ni umuturage bigatuma rero central government cyane cyane local minister of local government ariyo ya Francis Kaboneka kuru ihozayo ijisho igatuma rero meya atisanzura ntabwo ariyo ministeri yonyine ikeneye meya izi ubuzima ziramukeneye izi ibidukikije bari abantu baragowe muze dushinga ishyirahamwe ryo kubarengera so hanyuma rero ariko uvuze ikintu cyitwa waruvuze central government n'imikoranire na local government buriya central government nayo n'izindi nzego zimwe twahoze tuvuga zibyo nyuma ya marido nabo bakwiye kugabanya pressure bashyira kuri bariya bantu yes koko nanone niba uzi ko avuga ati wowe kora ibi Christine abivuze ufite gahunda zawe wapanze ariko murimo murivuguruza mwebwe murimo muravuga ko bariya bantu bategera abaturanyi muravuga ko bariya bantu hari gihe usanga atametrize ibyo agomba gukora ubundi ukavuga ngo niba gabanye pressure ntabwo mutivuguruza hari uko rega ntabwo ari bose kandi dapure tunabwo amara imyaka 4 ubwira ngo ntaburegera abaturage haraho bidakorwa kandi nibyo biterwa n'iki no gutegera abaturage nabyo durotire kote ushobora gusanga ari ya pressure nakubwiye ugasanga umuntu uzaba rebe bose baba mu turere izi saha ugiye wasanga meri mu kazi nta nimwe ndabona meri atari mu kazi nabe gakeya aho wenda ashobora kuba arimo muri siporo cyangwa mu kiti ariko icyo nshaka wewe Rusizi ariko icyo nshaka kukubwira ni guhera iki icyo nshaka kukubwira ni yo pressure utatuma umuntu yisanzura umuntu agiye yonyuma y'ameza abiri utangiye ku ariko kugira ngo kumucunaguza finarumase urumva bizagira kugira ngo ni central government imucunimo basimbyista gucunaguza kuko icyo gouvernement centrale no kuvuga hano i Kigali baba bashaka kurura mu meya nuko akora neza nuko abashinzwe kuyobora ikipe ashinzwe kuyobora ikora uko bikwiye ariko hari abandi bantu bari hariya rwose batari no mubashinzwe kuyobora nabo bamujuju by'ukuntu so ariko nanone birakenewe kuko nabwo turakura nge niko mbibona nabwo turakura ngo uraduha miliyari 15 ngo tureke tuzicunge uko dushaka ariko ndashaka kubabaza muri rusange murebye uko ibintu bimeze uyu munsi ubu ngubu ndibaza ko haraho batangiye gutora abasimbura abandi
naho bazavaho bazongera abasimbura ndashaka kubabaza mubona byagenda bite kugira ngo huko noneho tubone inzego zibanze zidahindagurika buri kanya wena munatubwire uko guhindagurika bavaho mubona bizana miki Christine mubona bizana miki ingaruka ah ingaruka cyane akarere gasubira inyuma ugasanga aho yaragereje bibaye nkaho bisibamye uje nawe azanye ibye mu gihe ataramenyera ko karere nawe ugasanga vuyeho biradindiza amajyambere cyane aho ngaho Valentine ingaruka bizana nzihe birumvikana birumvikana ingaruka zo nizo kuko uyu munsi niba wari umaze imyaka ibiri warahize imihigo ufite planification yawe akarere wagomba gukora ufatanyije n'itimu ya technique uyu munsi bakagukura ejo bakaza n'undi uwo bazanye nta namenyewe no muri politiki nacyo tujye tukireba eh buri yari ubushobozi bwa politiki nta namenyewe no muri politiki yigeze kugubwira uragiye ufasha umuntu rwose ndi na akayihayeho namba yigirira ka politiki ugiye kumuha gukorodona ibikorwa bya NST1 ugiye kumubaza vision 2020 ugiye kumuha miliyari 12 zo gukorodona afite abatekinisiye ndabyumva bize banabimenyereye ariko na coordination ntabwo ushobora kuyobora abantu nawe ubwawe utiyumvamo iyo confidence urumva ngo ushinzwe gukorodona akarere ushinzwe kubaza abandi bakozi bavuga ngo kuki utabirukana urumva hari naho babarusha ijambo icyo kintu nacyo cyagombye gutekerezwaho rwose birumvikana ko abaturage basubira inyuma noneho ubu ngubu ndakugarukira osa kimu gato abagiye gucika amazi ubu baturage birwa bari bavuga bati rwose noneho turabigenza gute aho kugira ngo umuturage noneho yikonsantre muri ya yubare sekreti wavugaga muri kwa kugira gute ahubwo abantu bakirwa bavuga abayobozi baraturage tubone nindi tuyobora nindi tuyobora hari uwavuze rero ngo bazaza n'abasirikare ngo bazaza bazashobora kuyobora uturere ariko urumva ko bituma n'abantu birirwa muri ibyo ngibyo bigatuma byaterambere ryacu cyangwa se ahantu tugana Oswa kimu wenda sinzi niba ugiye kwibanda ku ngengo y'imari y'amatora igenda muri ibyo bintu byo gutora ejo twatoye ariko imari erega nta kibazo iyije irakoreshwa ko nta mafaranga aguma imbere mu gihugu iyo manutse hariya n'abari abakorera bushake biboneraho kudufaranga ariko ibindi ni ibyo bibazo byo kuba karere wenda gasubira inyuma abaturage rega nabo wabarekera bagakumya bakica ibintu kandi ikibazo gikomeye kuba tutifitemo abantu cyangwa se n'uburyo system ite nabwo mbizi gishobora kuba atari n'abantu gusa ahubwo n'uburyo ibintu byubatse umuntu watekereje uburyo bwo kuyobora karere inzira bicamo ntabwo yari umwe birumvikana bari abahanga bicaye baraterana sinzi niba abana nabanje no gupima niba bishoboka ngo babyigure abana mituelle de sante ijya gutangira babanje bapima ku turere tw'ubuzima tubiri byumba na Kabutare babona birakunda ariko uburyo bwo kuyobora akarere uburyo meya atorwa ntabwo nzi niba barabanje kubikorera test ahantu ngo barebe ko bikunda ariko njyewe magingo aya nshobora kuvuga ko buriya buryo bwatsinzwe nkabana saba hakiri kare ntaza kubura umwanya abahanga b'igihugu abatekereza b'igihugu gusubiramo iyi system iyobora karere kugira ngo tujye tubona meya urambana n'abaturage imyaka 10 buri gira hagije rwose mande y'itanu baba bagukunze bakakongeza indi kabisa izina ryawe rikumvikana dufite imana wumva ngo umuhanda wakoreshejwe na Rwigemera yego cyari gihe cy'ubutware ariko at least umuntu agasiga ikirari poste politique cyangwa umwanya wa politiki ni umwanya ushyirwamo n'abaturage kurambana n'abaturage byo wavugaga imyaka 10 kurambana n'abaturage baraje bakagutereka ahantu batakwitore bakagutereka ahantu ni ukuvuga iki hari uburyo wenda ni uburyo ni systeme yo ku yo kutora abameya tunyujije mu nama njyanama demokarasi representative nabyo ndabyemera ariko aho tugeze nuko mbona igihugu cy'u Rwanda kigenda naho kifuza kugera iyo murebye nka vision 2050 naho kifuza kugera ntekereza ko nibyo usugemera ashatse kuvuga hari simbizi ko hakwiye kureba uburyo aba bayobozi b'uturere aba bayobozi batorwa bashingiye ku bitekerezo by'abaturage kuko uriya mwanya wa meya kabure niyo nakujya guhemeya ntabwo bisaba amashuri ahambaye upfa kuba ufite ikipe tekinike kugira ngo ukore bya bikorwa rero ni ukugira imbaraga utizwa n'abaturage abo baturage rero ni bagomba kwishyiriraho bakurambagije bakakwishimira kugira ngo ejo bazakwibakira bavuga atari kodi
uyu muntu nitwe twamwitoreye reka dukore ibi reka dukore ibi barante arevuga imaze bisitembera ku mbuga nkoranyambaga ngo ubwiza bw'umukobwa bwamugeza ibwami ariko ubuhanga bwe ubwenge bwe nibwo bugiye n'igihazaharambira ariko abameya nabwo ari ubwenge gusa n'igikundiro abaturage bagufite ese bisobanuka bite ku muturage agukunda akagutora kuba meya bwaca akakuvanaho hari ikibazo harimo ikibazo hanyuma rero ikindi kuba meya avaho tukavuga yuko akarere gashobora kuba gasubira inyuma navyo ni ikindi kibazo cyeranye no gukura mu mutwe kw'abatekinisiye buturere ubundi meya niyo yabatariho dufite imyumvire n'imikorere iri smart akarere kakwiyobora kayoborwa n'abatekinisiye n'ese mu biri gihe ari gihe bamara igihe na ministri w'intebe uhari kandi igihugu kigakomeza kikaraninga ni nacyo nibazaga Christine ibyo bintu muvuga ngo yenda ngo meya avuyeho cyangwa visi meya ngo hari ikibazo ngo akarere kasubira inyuma gute kandi akarere gafite abatekinisiye bakora ibyo bintu byose gasubira inyuma kubera ko badakora muri team niko twavuga teamwork spirit ntabwo bakora hamwe niyo mpamvu usanga nyine wa mugani byaso ikindi kandi n'abaturage burya uzarebe iyo umuntu adatuje mu mutima uvuga uti baduhaye n'ubundi umuyobozi baramuzanye dayere ntituzi bamuvanye hehe usanga nyine nabo baramuzanye sinzi nta kwakivuga kuko byavuze kuko ntago batora rwose abaturage sinzi wenda ibimenyetso oya itekinika ryo irahaba ariko vara ndashaka kubaza none muri ibyo byose abaturage turababona hehe muri ibyo byose birimo kuba mu ture tumwe na tumwe ubona tu abayobozi bagenda bavuga uruhare rw'abaturage n'uruhu ntabwo mbona naro ari umuturage ndi kubona kuko uruhare rw'umuturage rwagombye ko ruzamurwa n'abajyana urumva ni inama njyanama ya gicumbi yeguza iriya komite nyobozi ntabwo ntekereza ko ari perezida wa njyanama y'akarere ka gicumbi n'abajyanama bice bakavuga bati ABCD nkuko byavuzwe ntabwo ariko bitekereza kandi ariko kuri kandi ariko bitekereza kubera ko iyo ukoze sengura usanga ubuyobozi akarere nubwo gafite ubuzima gatozi burya akarere kagiye gafite ubuzima gatozi nubwo gafite ubuzima gatozi ariko hari ikintu cyitwa fose invisible bazita guki invisible hand bayita invisible abandi bantu bavuga ABCD reka nkubwire Valentin ubu ngubu ari ikintu cyiza cyagaragaye ubona ko nibura yego njyanama nubwo wenda nayo itara ndashaka kubaza ntabwo njyanama iteze kuzaba strong ndashaka kubaza ni ikibazo cy'amategeko cyangwa ikibazo cy'abantu twakivuze ko ni ikintu kiremereye njyanama y'akarere dufata urugero Rusizi irimo umwarimu wo kuri primaire iyiniye harimo directeur wa primaire iyiniye harimo directeur wa centre de santé iyiniye none ngo ni uzajya gu holding accountable ni uzajya kubaza inshingano meya kandi ari boss wari we mukoresha we hejuru uziko izi njyanama none wumva byagenda gute okay nje cyitekerezo nigeze gutanga nuko njyanama abaturage bajya bigishwa bagatora babantu bifite bo muri civil society babantu babacuruzi bafite amafaranga menshi badafite aho meya zabagiraho kuboko ushobora kugira amafaranga nabitekereza hakavangwamo n'abandi bake urumva bakavangwa n'abantu bake nyine kuyobora ntabwo ari amafaranga ni Christine twanzura wenda aho bigeze uyu munsi twabonye ko abayobozi b'inzego zibanze uturere cyane barimo baregura umusubizo tubonye aho bimaze kuba tubonye ko atari muri imanda n'umuzabanje byarabaye kandi uko mwabivuze bishobora no kuzaba ariko reka mbanze mbabaze ubundi murabona inkubiri irarangiye cyangwa bagomba kuvuga bararangiye Tour du Rwanda irakomeje kubera iki ihoraho kubera ko mfasha none se akarere karazimye se kubera iki biba ariko hagati muri manda genda shaka mumbwire n'ukubera iki kuko n'igihe byabereye mu minsi ya jure exception nyeya bikunze kuba hagati muri manda n'ukubera iki Kure hagati muri manda niho ikintu twakwita evaluation cyangwa evaluate kwipima urumva imihigo wihaye uyigeraho hari abibwiriza ati reka nigendere bitazankoraho hari abo babwira bati igendere ukabyarawe hagati muri manda buriya ni ahantu hari kurusho cyane uravuga ko nishe ibintu mu myaka ibiri n'igice ishize nava nzabyica se reka ngende uyu muntu ko yishe ibintu imyaka ibiri n'igice ishize tumureka akomeza twicira ibintu none murabona ibi birimo kuba wenda kwegura kwa hato ntatu abayobozi b'inzego zibanze mubona mu buryo ababyiruka bafata politiki uburyo bafata ziriya nzego ubona hari umurage bibaha bimeze bite oya nta murage bibaha rwose ni nabyo twavugaga wa mugani ngo akazi k'ubumeya akagiye gucika amazi niko yazavuga uswaridi wena nibyo rwose kuko biragaragaza ko system yeshua ko itsindwa mu buryo abayobozi bajyaho bo mu turere wivuga uburyo bajyaho uvuga n'uburyo bakora environment bakoreramo yes n'uburyo bakoreramo rero ikikwiye gukosoka nuko
icya mbere uburyo bajyaho abaturage rwose bakwiye kujya hariya bagatora meya akiyamamaza igihe gihagije bakamuhita umugore n'umugabo bashakanye bakandika impeta bo ntibajya nibajya cyo nabwo ngishaka cyane cyane nabwo nagiye cyane nabwo nagiye umugore n'umugabo bashingiranwe bagendana gatoki gukanda kandi ko mujisho bo ntibageraho ngaho bagatandukana si bose atandukana se ni bose ndabibonamo ingufu no guhurugiruka gutekereza uyu munsi wose akimara avuga ati ndatekereza umuntu agiye kungira meya nkumva ndababwa sibyo voilà twagombye kubitekereza n'urubyiruko rurareye bakavuga ko ubu ngubu ntekereza ko abantu barimo kuvuga ariko kugira ngo nzabe successful mbaye meya nakurikije icyo ibi rero ngenda byemera niba bikunaniye igendere shuti yanjye ariko wivuga ngo ntamurage kuko biratuma ahubwo dutekereza ariko nta ese koko nta muntu washobora kuba meya ese koko ni iki cyatuma ntacyo twakora ngo uburyo kuba meya biguhenda ukajyayo wumva ko rero niyo mbona ngiye bari isomo rikomeye n'urubyiruko rwagombye kugira nuko urubyiruko rwacu narwo sinzi impamvu rurimo gutinya kwiyemvesa muri politiki abantu bagombye kujya muri politiki bakiri bato bakabitangira kugira ngo bavaremo n'izo ndangagaciro no kwa gukundwa n'abaturage rero ugatangira gutegura no kuza abameya urumva osuka kimureka twanzure twese dusoza twibaje ngo kuki abayobozi inzego zibanze barimo kwegura umusubizo ariko muri rusange iyo narebye iterambere ry'urwanda riragenda rigerwaho umunsi ku munsi kandi babaturage bakagira intera imwe bavaho bakagira kuyindi wenda dushingiye ko kandi bazatorwa n'ibindi bihe biri imbere urumva twavuga iki cy'ikizere kiremamo abandi ikizere mufite kigiye kiri imbere hakorwa iki wenda umuntu umwe kugira ngo dusoze hari jambo akomeje kuvuga mbabarira mbanze rivugeho ngo igihugu kirakomeza gutera imbere ariko umukuru w'igihugu yigeze kuvuga kuri zira raporo zivuga ukuntu iterambere mu Rwanda ihuta aravuga ati yabari bazi ibyonzi aha tugeze twagombye kuba tugeze kure yaho abo bantu badukwicira ibintu rwose nibisubireho twese dukirire rimwe boye gushaka gukira umunsi umwe urumva ikibazo warumbaje nyirizina ntabwo nkibuka kimbwire neza dukora iki ikizere dufite kimisirimbe abatekereza b'igihugu nibicare basesengure barebe mu system ikibazo ariko nawe uri muri abo watekereza bo nge ntanga ibitekerezo ariko barahari babihemberwa hanyuma batekereza ubundi buryo bushyashya bwatuma meya ajyaho akarambana n'abaturage be agaterana nabo imbere ku buryo bazajya bavuga bati eh bana ku ngoma ya igihe meya yari kanaka twageze kuri ibi kuri urakoze cyane ndagushimiye cyane mukabuna ni Christine ndongera rwose kubyo yaravuze hanyuma kandi bagaha ijambo umuturage niyongera ahabwe agaciro uko ako yahabwaga nibongereho buri wese abyumve yumve ko cyane cyane abayobozi bumve ko abaturage rwose bafite agaciro gakomeye cyane kurusha ko umuntu abanza kwitekerezaho wamwe n'izo ndonke n'iki ariko umuturage ahabwe agaciro yegerwe agishwe inama yumvikane n'ibitekerezo Valentin twanzura gutsinda k'umuyobozi kugera ku ntego k'umuyobozi n'umuturage igihe cyose umuturage atakumva hazakaraba azarwara imvunja azarwara bwaki kandi ariko abaturage abayobozi bo muhuye bahihibikana bakubwira ko bakorera umuturage abo baturage nabo barihima nibimenye barihima byose biyiteho ariko bakeneye ubakeneye umuyobozi ubumva bakeneye umuyobozi bumva bakeneye umuyobozi bagira uwabo bumva ko bagomba kumufasha kugira ngo bagere ku iterambere nicyo kintu gikenewe aho kugira ngo wumve ko ari umuyobozi bavuga ngo ari kubundi iriya yaje ate batangiye barashwanye na vice mayor wundi bashwanye na mayor twanzura ibyo bintu byose rwose hariho sisiteme yo kumva ko umuyobozi ugomba kujyaho aturutse mu bitekerezo by'abaturage kandi nabo bakagira uruhare mu kumufasha mu kugera ku ntego ye murakoze cyane reka mbashimire ikiganiro mbone musesenguzi umunsi twavuze ngo ni ukubera iki tubona kwegura kwa hato na hato kw'abayobozi cyane cyane mu turere mugerageje gutanga ibitekerezo byanyu ndibaza yuko n'abanyarwanda mu ngeri zitandukanye nabo bafite ibitekerezo byabo babona gusa icyo twavuga ni uko kuva decentralization yatangira muri 2021 hari intambwe yagiterwa hakagerwa no ku yindi ndetse icyiciro kimwe kikerekana ko hari ibindi ne gukorwa nk'ubu ngubu hari bivugwa uko hagiye kushyirwa imbaraga mu tugari hari nabyishye bizakorwa mu kubaka ubushobozi bwa zanjyanama ariko nonone no gushyira uruhare rw'umuturage imbere ibyo nabyo bigenda bitekerezwaho murakoze rero reka tubashimire ikiganiro ntago cyasorezwamo ibintu byose ariko byibura tuvuze bimwe mu byo abantu bari hano batekereza reka namwe tubifurize kugira ibihe byiza kandi ntago byacitse abayobora uturere mu mana umutima mu gitereko muyobore neza mutuje abataravaho mu humure kandi abazavaho igihugu gifite byinshi gishobora kuba fasha mugakora mu bundi buryo mwaza mukifatira zino mikoro mwafate ibindi mugakora tugafatanya kandi none ntihagire n'ugira ubwoba bwo kugira ibyo akora kugira ngo wenda yumve agize ubwoba bwo kuvuga ngo abayobozi bavuye murakoze rero gende twa Jean Pierre Kagabo shimina abagenzi banjye bose bafashe guhuriza hamwe ikiganiro ibihe byiza bye bye